Ndi hano nshimira padiri mukuru wemeye ko wanyemereye ko navuga amateka ya Frère Gaston make yoroheje kuva mbyirutse n'abasaseridoti kuba banyemereye kuba ndi mbere yabo. Nitwa Ngarambe Augustin, navukiye na izaza ariko mu mibereho yanjye narezwe na Frère Gaston kuko natangiranye nawe ndi umusore kugeza dutandukanye tutanganye. Uko muzi jyewe nabaye ndi umwe mu bakozi yakoreshaga ariko mu bakozi bakiriho na n'ubu turacyakundana bitewe n'umuco yaduhaye, umuco yadutoje urukundo. Nabaye umukozi we muri 75 nibwo natangiye umurimo kugeza muri 78 nibwo yampinduriye akazi nakoraga aranyegereza ndetse anshyira mu gikoni nkajya amenya amafunguro ya buri gihe. Ni ukuvuga rero ne nabaye umwe mu rugo kuko namwitaga ku munsi icyo ashatse nkagikora. Yakundaga kugira ingendo ariko agakunda abana bikomeye. Mu bakozi yakoreshaga yakoraga igihe cyo kuduhuza twese ndetse n'imiryango yacu tukabasha kuganira akatwuzuza mu rukundo ruhebuje rwa Kristo umwami wacu. Yadutozaga gusenga buri gihe, nta kuntu byashobokaga kumva umukozi ataragiye mu misa ku cyumweru yarabimenyaga akamuhamagara akamushyira mu biro bye akamubaza icyabimuteye iyo yamumenyaga. Ubwo nije mu gikoni nsanga harimo umugabo witwaga François Habiyakare n'undi musaza witwaga Karekezi ariko icyo gihe ababwira ko nari muto ababwira ko bagomba kuntoza imico yose yabihaye Imana uko bakundaga Imana gusenga cyane. Muri icyo gihe kandi uko muzi yafashaga abatishoboye. Abatishoboye bose ndibuka ko yajyaga ahaha ibintu nkajya mbibagabanya abintegetse kubikora. Abatishoboye bose nkabagenera uko yantegetse byarangira agatumiza n'abandi batishoboye akabandika iteka akajya abafasha. Yarafite umutima w'urukundo ukomeye cyane. Yageza ku buryo abana yajyaga bambika abana b'abakene batishoboye akaba utwenda akabaha n'amafunguro akabafasha cyane. Mu by'ukuri rero Gaston ibintu mvuze ibintu kuri we ni byinshi cyane. Hari abanzi iwacu bari nko ku cyumweru bazi yakundaga kuza iwanjye buri gihe ari nko ku cyumweru ababizi abantu bakuru bo muri icyo gihe barabizi yakundaga iwanjye buri gihe kunsura nigize nk'ibirori n'abatirishije abana abana bakomejwe iteka nta yaramfashaga ntiyahaburaga agafasha n'abakene noneho icyo gihe yaje mu rugo iwanjye yazanaga ibyo kubafashisha. Yakoze byiza byinshi mu rubyiruko. Abana yasangaga iwanjye icyo gihe bakuze yahitaga bandika bakaza kuba baririmbyi.
icyo giye byamushimishije byaranadushimishije uko nanjye nkiri muto ndibuka ko ubwa mbere ajyana abantu muhanga yanjyanye Kigali ngera ahantu aducumbi cyane hitwa ku Kicukiro bwarwo bwa mbere agiye kutwereka indege kujya tujye ku kibuga cy'indege turebe indege uko bayihagurutsa akabidukorera abana twese bikadushimisha muje turi rero ndashima nshimira Imana yamuduhaye icyo gihe kandi mwakire mubayo kuko tubuze ingira kamaro muje kuri rero nta magambo menshi navuga ahubwo Imana imwakire mubayo murakoze padri mukuru n'abapadri bose namwe